Reka tubasuhuze mwese bakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima. Nk'uko muimenyereye mu kiganiro ubuzima buzima, ni ikiganiro cy'ubuzima kibagezaho byinshi bitandukanye byerekeranye n'ubuzima bwacu bwa buri munsi. Mushobora kwibaza ati mbese kuri uyu munsi turiye. Kuri uyu munsi turi kuri Kigali Citizen Polyclinic, akaba ari ivuriro riherereye munsi ya Stade Amahoro I Remera, hirya ya banki ya gisirikare CSS. Mushobora kwibaza ati mbese kuri uyu munsi tuje kubarebera inzobere mu yihe serivisi. Kuri uyu munsi tuje kubarebera inzobere muri serivisi y'indwara z'abari n'abategarugori muri rusange, aho tuje kubarebera Dr. Emery, aho agiye kudufasha kubagezaho byinshi bitandukanye ku bibazo mwibaza. Ushobora kuba wibaza infection zishobora kwibasira umugore mu gihe atwite, cyangwa infection zishobora kwibasira umugore mu gihe yabyaye. Ibyo byose ndetse n'ibindi bitandukanye nibyo tugiye kubagezaho hamwe na Dr. Emery, akaba ari muganga w'inzobere mu bijyanye n'indwara zifata abari ndetse n'abategarugori muri rusange. Bakunze ibikiganiro ubuzima buzima, haba kuzuba cyangwa mu mvura, ikiganiro ubuzima buzima nago kijya gihagarara. Icyo tubasaba ni ugukurikiza inama mugirwa n'abaganga b'inzobere batandukanye ku bijyanye n'insanganyamatsiko tuba twabakoreyeho. Ikindi tubashishikariza ni ukwihutira kujya kwa muganga mu gihe wibonyeho ikidasanzwe ku mubiri wawe, bityo ukarushaho kugira ubuzima buzima, kuko kwivuriza igihe nibyo byiza, ndetse kwirinda nanone bikaruta kwivuza. Umwanya ni uwanyu. Ababa baracikanywe n'ibiganiro kuri televiziyo dukorana nazo, mushobora kunyarukira kuri YouTube channel yacu ariyo Ubuzima Buzima TV, mugakora like, subscribe ndetse share mukabisangiza n'abandi, ndetse no ku buryo bw'amajwi mushobora kubikurikirana kuri radio nazo dukorana nazo. Njye muri kumwe ni Imana Ishimwe Renesta Diki, nimucikwe ikiganiro cy'uyu munsi twabateguriye. Bakunze ibikiganiro ubuzima buzima, nkuko twari dukomojeho turi hanze tubabwira ko twaje kubarebera muganga mu bijyanye n'indwara z'abari ndetse n'abategarugori muri rusange, Dr. Emery Nimubona. Tukaba twamuha ikaze akabasuhuza ndetse akabibwira mbere yo gutangira insanganyamatsiko y'uyu munsi. Tubahaye ikaze Dr. Mwaramutse neza, nitwa Emery Nimubona, ndi umuganga w'umujinekologe, nkaba nkora hano kuri Kigali Citizen Polyclinic. Dr. rero abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima bibajije byinshi bitandukanye, kuko ikiganiro ubuzima buzima ni ikiganiro cy'ubuzima kibafasha gusobanukirwa byinshi bitandukanye byerekeranye n'ubuzima bwabo bwa buri munsi, ndetse n'uwaba yaragize ikibazo kijyanye n'ibyo tuba twavuzeho akaba twamushishikariza kwihutira kwa muganga hamwegereye, bityo akarushaho kugira ubuzima buzima. Abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima bibaza byinshi bitandukanye ku bijyanye n'umubyeyi ndetse muri rusange, kuko ari bwo buzima mureberera. Munashaka kwibaza akavuga ati mbese ni izihe infection zibasira umubyeyi utwite. Mbere yuko twinjira ku nsanganyamatsiko y'uyu munsi nyirizina, noneho infection ni iki? Twagira ngo musobanure abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima infection icyo ari cyo. Infection twavuga ko ni uburwayi, ubwo burwayi nabwo akaba ari mikrobe zisanzwe ziri aho tuba hose, aho tugendera, ariko mu gihe ubwo izo mikrobe zitera uburwayi, mu gihe umubiri w'umuntu watakaje ubudahangarwa, ibyo nabyo bigatuma ya mikrobe zinjiye mu mubiri zishobora gukura, ibyo nabyo bikamutera uburwayi. Niho haza kuboneka ibimenyetso bitandukanye. Murakoze. Murakoze cyane Dr. gusobanurira abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima infection icyari cyo. Noneho twakubita tubanguranya ku nsanganyamatsiko y'uyu munsi. Nkuko insanganyamatsiko y'uyu munsi ivuga yuko ari infection zibasira umubyeyi utwite ndetse n'umubyeyi umaze kubyara muri rusange. Noneho twahera ku mubyeyi utwite. Mbese izo infection zaba ziterwa n'iki? Imbere yo kuba umubyeyi, umudamu aba ari umuntu nk'uko twabivuze, ashobora kurwara infection. Ni ukuvuga infection ni ukuvuga ya mikrobe ishobora kwinjira mu mubiri w'umuntu zigakura. Hanyuma umubyeyi rero utwite ni umubyeyi, ni umuntu ariko nk'uko twabivuze afise ibyo atandukanye n'abandi, kuko kuba atwite byonyine bituma hariho ubudahangarwa bwe bugenda bugabanyuka. Muri icyo gihe rero tukitaho ku bantu babiri, tukitaho ku mwana
kuri nyina hamwe n'umwana izo nazo infection tugevuga no munsi zo mudamu twite ni infection dushobora gukinga ishobora kuvura imbere yuko afata gahunda yo gutwita muri cyo gihe nicyo gituma dushishikariza umubyeyi afite umudamu wese ufite gahunda yo gutwita akaza tukamukurikirana tukareba ko izo infection zitakindi kibazo zazamutera mu gihe atwite cyangwa mu gihe umwana zitazamugira ingaruka izo infection nazo ziratandukanye kandi ni nyinshi hariho icyo twita ngo ni GBS hariho ama RPS hariho hepatite B hariho HIV mwese mutange muzi uko yandura uko bigenda kandi iyo umubyeyi atwite bigashobora no kugera ku mwana mu gihe adafashwe na muganga murakoze cyane dokteri gusobanura abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima infection izarizo nyirizina tubonye ko ziri no mu bice byinshi bitandukanye ariko umuntu ashobora kwibaza ati mbese ni nk'ibihe bimenyetso nshobora kwibonaho nkamenya ko yenda mfite icyo kibazo cy'izo infection murakoze mu bisimo ko twabivuze ni nkuko umudamu twite ashobora kuba kugira ibyo bimenye ashaka kugira ibimenyetso bimwe bimwe cyangwa ntagira ikimenyetso nabwa na kimwe abafite no kuvuga ngo arashaka kuba afite uburwayi ariko ntagira ikimenyetso na kimwe abafite ibyo bimenyetso bikazagaragara inda igeze kure akize kuvuka cyangwa bikazagaragara no ku mwana mu gihe atafashijwe mu gihe runaka ibyo nabyo ibimenyetso bimwe bimwe dushobora kubona ashobora kugira nk'indwara z'umwijima mu gihe afite amahepatite akagira ibimenyetso mu maso agahinduka akaba umuhondo akagira akababara mu nda akagira ikibyimba kiba kiri aho ngaho mu buryo mu nda hanyuma akashobora no kugira umuriro ashobora no kuba bimwe bimwe nk'indwara zo hasi zifatira mu bice by'igitsina ashobora kugira ibintu bidasa neza kandi binuka bishobora kunyura mu gitsina ni ukuvuga ngo ibimenyetso tuba kuri nta kimenyetso no kuba ari ibimenyetso byinshi hari n'igihe ibyo urwaye umwe umwe bishobora gutuma anaremba nicyo mpamvu dushishikariza kwivuza hakiri kare mu gihe abonye ikimenyetso icyo ari cyo cyose cyangwa kugana abaganga mu gihe ateganya gutwita cyangwa igihe atwite zakurikiza gahunda zisanzwe zihari Murakoze cyane dokteri gusobanura abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima tubibutse ko turi kumwe na dokteri Emery Nimubona akaba ari muganga w'inzobere mu bijyanye n'indwara z'abari n'abategarugori muri rusange ndetse n'ubuzima bw'umwana mu nda dokteri burya indwara zose zigira ingaruka kandi nta ndwara igira ingaruka nziza tukiri kuri infection zibasira umubyeyi utwite ni izihe ngaruka umubyeyi ashobora guhura nazo mu gihe atihutiye kujya kwa muganga nuko twabivuze hano dukurikirana umubyeyi n'umwana ni ukuvuga ingaruka zishobora kubaho biturutse ku burwayi kuri izo ndwara ni bigera ku mubyeyi n'umwana ku mubyeyi biratandukanye nkuko twabivuze azarwara indwara ishobora kwihuta hanyuma akagera akanaremba mu gihe atafashijwe gihe igihe itabonetse kare ngo anafashwe hanyuma ku mwana nabyo ashobora inda ishobora kuvamwo umwana kuvuga ngo washobora no ishobora kuvamwo cyangwa umwana yarwaye akagira icyo bita malformation no kuvuga ubumuga cyangwa akazavuka akazaremba yanavutse ari umwana yatashe yavutse ameze neza ariko nyuma yo kuvuka anatashe mu rugo akarebera mu rugo icyo gihe naho akaba yadafashwe naho ngo agaruke kwa muganga abadufasha bareba abana bakamukurikira bakamuvura icyo nabyo birangira arembye anapfuye kenshi rimwe na rimwe murakoze cyane dokteri mbere yo kujya ku nsanganyamatsiko yuzuzanya n'iyi nyirizina infection zishobora gufata yenda umubyeyi mu gihe yabyaye twagira mugere nk'inama mugira nk'ababyeyi yenda nk'umubyeyi utwite mu gihe abonye afite bimwe mu bimenyetso mwatubwiye by'izi infection cyangwa nabyo afite muri rusange inama mwamugira ubundi tugakomeza ikiganiro muri rusange inama tugira ababyeyi cyangwa uteganya kubona umwana
tubashishikariza kuza kwa muganga imbere yo gutwita kugira ngo tubakore screening kuko twavuze muri ziya ndwara zimwe na zimwe ntabwo wabona ibimenyetso na kimwe ariko bikazateza ibibazo nyuma niyo mpamvu dusaba umuntu wese umubyeyi umudamu wifuza gutwita cyangwa unatwite gukurikiza gahunda ya leta isanzwe ihari yo kurikanisha arizo stress pn no kuvuga ngo izo nako byirazwi n'inshuro munani akazuzuza neza ariko tukaba twaramubonye mbere tukamenya ko niba ari afite uburwayi tukamuvura kuko imiti irahari hanyuma n'igihe adafite mu sitavugwa nazo hariho n'inkingo dushobora kumuha agafashwa neza tukirinda bya bibazo byose bishobora kuvuka kuri we cyangwa ku mwana murakoze Dr. noneho tubonye ko muri rusange tuboneye hamwe ibijyanye na infection zishobora kwibasira umubyeyi mu gihe atwite noneho twagira ngo noneho mutubwire nimba hari infection zishobora noneho kwibasira umubyeyi mu gihe yabyaye mu gihe yabyaye umubyeyi hariho gahunda nkuko twitu imbere yuko igihe atwite arafite ukuna kurikirwa na nyuma yo gutwita nyuma yo kubyara twatuzi ko ari umubyeyi ugiye afite ibintu byinshi byahindutse kuri we ni ukuvuga ngo hari infection zishobora kumubaho kubera impinduka zimubaho ibyo rero tugenda tunamwigishije umubyeyi tukamubwira ibimenyetso nkuruza ashobora guhura nabyo icyo gihe bikaza akaza kwa muganga mu gihe bishyitse imbere ya gaho muri gahunda twamuhaye yo kuza kwa muganga kataragera ariko nabyo izo ndwara ni nyinshi zishoboka turabona impinduka ziba zarabaye ku mudamu twite ziba zaratumye uko asanzwe umubiri we ukora byarahindutse ibyo nabyo bishobora gutuma bimushira kuri risque cyangwa bimwexposinga kuba kugira ibibazo bitandukanye ibyo nabyo twahera kuva hejuru murazi ku mudamu wabyaye yonsa mu gihe atonkeje neza cyangwa amashereka akomeje ari mu mabere nta umwana ntayongwaye ngo yarangizemo ibyo nabyo bitumwe exposinga ko amabere amabere yuzamo amashereka ayo mashereka nayo akaba source of infection hakaba niyo bitwe akabyimba akabanza kuba baramwo hanyuma icyo gihe akaza agashobora kuba ni akaje kuzamo n'igisebe cyangwa itwe yaturika bigaturika nicyo mpamvu cyangwa tukamara igihe yabazwe hakazamo infection muri cyo mu gisebe ashobora kujyamo infection cyangwa ashobora kuba bitewe n'uko na risque yari afite imbere abyara ashobora kuba amaze yaramenetse igihe kirekire hanyuma infection ikazamuka ikanyura hasi ikazamuka gushyika muri nyababyeyi ibyo nabyo bikamutuma abasha agwara iki tubita endometrite ibyo nabyo ariko icyo gihe arababara akagira umuriro n'ibindi bimenyetso bitandukanye cyangwa hasi bamubaze ashobora kuba episiotomi barayidoze ariko hakagiramo akabazo kabamo hanyuma n'igihe no ku maguru ku maguru ashobora kugira amaraso kuko amaraso mwaba izyampinduka ziva mu dama twite hashobora kuba nko mu maguru cyangwa maguru cyane cyane niho kunze kuba amaraso aba yarahinduye ukungene azakora kwitegurira kubyara kuko iyo abyaye amaraso hariho twavuga ngo nta umubiri uritegura ko azabyara ashobora gutakaza amaraso hanyuma icyo gihe tukavuga ngo ubushobozi bwo ku bakorotingi bukiyongera mu gihe rero atashe mu rugo hanyuma ntatembere agahari karyama akagiri ntakure muvema icyo gihe bimwe exposinga kugira iki ko amaraso avura mu maguru icyo nacyo akaba tukavuga ngo DVT ariyo thrombose iyo thrombose nayo igashaka kumwe exposinga no kuri ambori mu gihe atakihutirwa gufashwa niyo mpamvu duhimiriza abadamu bose iyo bafite ikimenyetso mpuruza kubona iyo kiba yigishijwe kujya kwa muganga kugira ngo turebe uko twamufasha bigishoboka kandi kare kugira ngo twirinde ibibazo bishobora kuvuka nyuma murakoze cyane Dr. Emery ku nama ndetse n'ubusobanuro muhaye abakunzi b'ikiganiro ubuzima ku bibazo bibazaga tubonye ko
umubyeyi burya no konsa biri mu ngira kamaro bishobora kurinda umubyeyi ibintu byinshi bitandukanye. Noneho tugana ku musozo w'ikiganiro nyirizina twagira ngo mugire inama mugire ababyeyi muri rusange. Umubyeyi wabyaye turabyishimira twimiza umunezero ariko nti tutegeza kwibuka ko hari ibibazo ashobora guhura nabyo nyuma yo kubyara muri wa munezo turimo tukibagikwa. Hariho gahunda isanzwe izi. Umubyeyi igihe ataha agenda yigishijwe neza uko ngira azakurikirwa agasobanurirwa ibimenyetso mpuruza byatuma agana kwa muganga agafashwa byihuse. Nyabujyo mu Rwanda ubu ngubu hariho gahunda hari inzego zitandukanye zo gufasha umubyeyi guhera ku mujyanama w'ubuzima kugera ku buriyo rikuru. Iyo byose baba barigishijwe bazi ibibazo bishobora guhura n'umubyeyi hanyuma mu gihe bibone bigaragaye agafashwa ku gihe kugira ngo twirinde za mpfu zigera zishyikira ababyeyi babyaye muri wa munezi tuba turimo tukibagirwa inshingano zacu. Niyo mpamvu duhimiriza dushikariza umubyeyi wese wabyaye ufite akabazo kujya kwa muganga kugira ngo afashwe hakiri kare kandi akenshi na kenshi biraba turamufasha kuko igihe bitaraba biba bikiri hafi arafashwa kandi bikadufasha natwe. Murakoze cyane Dr. Emery Nimubona, muganga w'inzobere mu bijyanye n'indwara z'abari ndetse n'abategarugori ndetse n'ubuzima bw'umwana muri rusange, ku nama ndetse no ku busobanuro bwinshi butandukanye ku bijyanye na infection zishobora gufata umubyeyi utwite ndetse n'izishobora kwibasira umubyeyi wabyaye muri rusange. Nago twarangiza ikiganiro tutabashimiye ku murava n'ubwitange mugira mu guharana icyatuma ababagana bagira ubuzima buzima. Reka dushimire n'ubuyobozi bwa Kigali Citizen Polyclinic bwabwaduhaye umwanya kugira ngo tubashe kuvugana n'abaganga b'inzobere zitandukanye zihakorera mu bijyanye no kwigisha abantu uburyo bakirinda indwara kuko kwirinda biruta kwivuza. Umwanya wose dushobora kubakenera dushobora kongera tukabitabaza kugira ngo abantu barusheho kugira ubuzima buzima. Reka tubashime namwe bakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima, muri ab'ingenzi kuri twebwe, inyigisho mukura mu biganiro by'ubuzima tubagezaho byinshi bitandukanye hamwe n'inzobere zitandukanye nizigace mu gutwi ngo zinguke mukundi, ahubwo mujye mukurikiza inama muba mwagiriwe n'abaganga b'inzobere batandukanye. Kandi n'ababa bafite ibibazo byinshi bitandukanye bakihutira kujya kwa muganga habegereye bityo bakarushaho kugira ubuzima buzima. Abacikanywe n'ibiganiro byacu kuri YouTube channel yacu ariyo Ubuzima Buzima TV ndetse no kuri televiziyo dukorana nazo mushobora kongera mugasubira kuri YouTube mukabireba bityo mukabisangiza n'abandi bakarushaho kugira ubuzima buzima. Reka dushimire na Gabriel ari ku buhanga bw'amajwi n'amashusho. Icyo tubifuriza mukomeze mugire ubuzima buzima.